Mwiboneze torero, mwiboneze, nimwiboneze. Nebila senema, Data aravuze ngo muri aya mezi 2 mwezwe, kuko arashaka ko abantu bezwa, abantu bubaka ingo bejejwe, abantu bavuga ubutumwa bejejwe, abantu basengera abarwayi bejejwe, abantu barya ibijumba bejejwe, abantu barya ibitonore bejejwe. Habini folasima, abagore ni bezwe, idilibo sinigre, kandi ni mwezwe, kandi ni twese torero. Niko Imana ivuze ngo kandi musenge mwiboneze, kandi dore umugeni arejejwe. Dore Imana iraje, si amagambo, dore Imana yashyitse. Yemwe torero, mube maso, buri wese muri mwe ku ruhande rwe yisuzume, buri wese yisuzume, buri wese yisuzume. Umuririmbyi aravuze ngo ni hehe abizera bagiye kujya? Niko Imana ibaza, ni hehe abizera bagiye kujya? Mu isi nta mahoro, ibibi nta n'ahantu mwabihungira. Reburasi neburayi, ibibi ntahahari hanikota uretse kwa Yesu. Umuntu udahungiye kwa Yesu, ibibi ni byinshi, mwijima urakubye. Ni mwezwe, kuko Imana ishaka gukora ikintu gishya mu mitima, kandi igakora ikintu gishya kugira ngo isohoze amasezerano yabayinambyeho. Ni mwezwe, ijisho ryawe ryezwe, ugutwi kwawe ibyo kumva kwezwe, ururimi rwawe rwezwe. Indirimbo yo kuririmba ubwami bw'Imana yahindujwe kuririmba umuntu. Hedima ladina sila hena wigande sara borositifo. Imana iravuze ngo ni mwezwe. Hetita, dore intebe y'imbabazi Imana yihagurutseho, nyir'ijambo yayivuyeho, none aje kureba urusaku ahora yumva mu matwi ye. Henipira serigra henibureresiya. Imana iravuze ngo abari iburengerazuba mwezwe, abari mu majyepfo mwezwe, abari mu majyaruguru ni mwezwe, abari iburasirazuba, abari mu mujyi wa Kigali, itorero muri rusange, Imana iravuze ngo ni mwezwe. Ni ku Uwiteka yabantumyeho, niko Yesu avuze ngo ni mwezwe. Heriburasi heribonefo, bagabo, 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 mwezwe, bagore, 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 mwezwe. Yemwe, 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 yemwe mutwite mwe, abonsa n'abatarabona urubyaro mwezwe, abafite ababyeyi, imfubyi n'abapfakazi n'abapfakare ni mwezwe, niko Imana ivuze. Kabinifo haridarayisika herasi nimanda hayidikone manda ikota. Imana ishimwe. Kandi aho wirirwa, aho ukorera mu kazi Imana yaguhaye, aho urara n'aho uri kunyura mu muhanda ni wezwe, niko Imana ivuze. Torero nimwumve. Heriburasiya, Imana ivuze ngo nazanye ibyorezo ntimwumva, nzana ibitandukanye ntimwumva, ati none haraje n'ibindi, kandi muzashobora gusenga, muzashobora gusenga, muzashobora kwiyiriza, muzashobora kuvuga ngo Data twigishe guca bugufi. Imana iravuze ngo ni mwezwe. Dore ibiciro birazamuwe ku isoko, kandi mwezwe, muhabwe imbaraga zo kurya bike kandi mugahaga, niko Imana ivuze. Iravuze ngo yarabagaburiye, none musigaye murobanura kuko mwahaze. Ngo irangije ngo itumye marayika, imwohereje gusuzuma, arangije igisubizo yamuhaye ni icy'amapuberi yuzuye ibyo mwasigaje bitumwaho n'isazi. None ngo nje kubishyuza ibyo byose mwariye, mwarangiza mukabimena muri puberi. Yesu aravuze ngo ni mwezwe. Yesu Kirisito. Imana iti ngo nimutege amatwi, kandi buri wese kugwe ruhande, ntagire ureba kuri mugenzi we. Yezwe, buri wese yezwe. Niba uri no kudoda inkweto ni wezwe, niba uri no gucuruza ubugari ni wezwe, niba uri no uri kuzunguza n'amafi ni wezwe, niba uri no gucuruza ubunyobwa ni wezwe, niko Data ategetse. Noneho ni itegeko, kandi nyuma y'itegeko nta kindi kintu kiza kirengaho. Imana itugirire neza. Imana ati: "Ngaho nimuyitegure, kuko ije kureba byose, kuko mwayihamagaye, mwayihamagaje amarira. Dore benshi barabivanze, abandi bitwara uko batagombaga kwitwara. None mwene abo ndaje mbasuzume, mbasuzumire ikibazo bafite." Abantu bitwaye uko batakagombye kwitwara, abandi nabo musuka amarira. Nyir'umurimo araje gusuzuma, arebe uko mwitwaye, ko ariko mukitwara, arebe ngo muvuga ko mukunda Yesu, mukamuvuga muhagaze ku gatuti imbere, umuntu wanyu w'imbere yambaye ibikoti bishaje, umuntu wanyu w'imbere yambaye ubushwambagara, ngo kandi burya iyo ijuru ryohereje marayika gutanga raporo, riba rije kureba umuntu w'imbere wavuze ubutumwa, riba rije kureba umuntu w'imbere wahanuye, riba rije kureba umuntu w'imbere wasenze, wanasengeye abarwayi, riba rije kureba umuntu w'imbere wakomeje abandi. Imana itugirire neza kandi Imana itwiteho. Reka badusomere ijambo ry'Imana riri mu butumwa bwiza bwa Yesu Kirisito uko bwanditswe na Matayo, igice cya 13, murongo waho wa 30. Badusomere mu izina rya Yesu. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kirisito uko bwanditswe na Matayo 13:30. Reka tubasuhuze kandi tubifurize amahoro y'Imana, umugisha Imana itanga ubane namwe mwese, abadukurikiye muri mu gihugu cy'u Rwanda n'abari hanze y'u Rwanda, mwese mugubwe neza kandi mugubwe neza cyane. Nk'uko mubibona kuri kamera zacu, turi kumwe n'umukozi w'Imana. Umukozi w'Imana, uraho neza? Muraho neza. Yesu ashimwe. Yesu ahimbazwe. Yo, birumvikana bya bihe. Amen. Ya. Ibihe ndabyumva. Mumeze neza? Tumeze neza. Imyaka myinshi. Imyaka myinshi. Dushimiye Imana ko twongeye kubonana tutishwe n'ibyaha Amen. cyangwa na Satani ataratwibye. Amen. Imana ihabwa icyubahiro. Imana ishimwe. Mbere y'uko dutangira ikiganiro cyacu, reka ngusabe kugira ngo ubanze utwibwire, numara kutwibwira usenge Imana. Ndabasuhuje mwebwe mwese mudukurikirana ku macano atandukanye. Ni Mama Evangeliste Mukaribiya Pasikazi, umwana w'Imana uturuka mu itorero rya Pantekote mu Rwanda. Hanyuma ndi umukristo, mfite umutware n'abana. Imana iduhana umugisha. Amen. Ni umukristo kandi aremanga akabivuga ashize amanga, avuga ko afite umutware ndetse n'abana. Abantu benshi ntibakunda kubivuga, ariko umuririmbyi yaravuze ngo nta soni ifite uretse iz'ibyaha byanjye. Ni ukuri. Turakwakiriye. Murakoze cyane. Karibu n'isengesho. Data, mu izina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti, wowe urahera hahera kandi uri mu ijuru ryera, twebwe turi mu isi twambaye imibiri ipfa, Kirisito we wambaye kudapfa iteka, turagushimiye kugira neza kwawe kwinshi, turagushimiye imbaraga n'imbabazi, ubuntu n'ibambe utugirira. Ni ukuri nibyo bituma tudashiraho, tugakomera, tugakomeza abandi, kuko ibyo dukomeranye n'ibyo twavomye muri Kirisito nyakubahwa ubura bw'Imana. Haleluya. Amina. Turagushimiye kuko waduhamagaye kandi ukadukura kure aharenga mu mpande enye z'ubuzima bwacu. Tuguhaye icyubahiro mu mpande enye z'igihugu n'isi n'itorero, tuguhaye icyubahiro. Nushimwe kutwemereye kukuvuga. Nari mvuze ngo usuke umugisha mwinshi mu gihugu cyacu, mu itorero ryacu. Nari mvuze ngo usuke umugisha mwinshi ku bakiriye agakiza nonaha. Nari mvuze ngo usuke umugisha mwinshi ku bafite ibibazo bitandukanye bakeneye imbabazi, kuko wavuze amagambo meza, uravuga ngo: "Kandi abarushye n'abaremerewe mwese nimuze munsange ndabaruhura." Nari mvuze ngo abantu nibagubwe neza, abantu nibagira amahoro. Yesu akurikirana abantu, Yesu areba abantu, ijisho ry'Imana ridutindeho, amaboko y'Imana dufate, umutima w'Imana, Haleluya. haleluya, udukurikirane. Izina kandi rya Yesu ubwiza Kristo wa bw'Imana Nazareti. buba aha hantu, ubwiza bw'Imana buba aha hantu. Nari mvuze ngo amahoro ya Yesu abe kuri aya macano yakiriye ubu butumwa. Nari mvuze ngo uburinzi bw'Imana bukurikirane umuntu wese wakiriye ijambo ryawe. Hallelujah. Urakoze, urakarama. Byambaje mu mazina atatu, iry'Imana Data n'iry'Umwana n'Umwuka Wera. Amen, amen, amen. Turakwakiriye. Murakoze cyane. Yego. Ya, ndanezerewe by'umwihariko nkanjye uhagaze imbere yanyu mvuga Imana Data mu bwami bwayo bwera. Nishimiye kubana n'abantu bose bakunda ubwami bw'Imana. Mbazaniye ubutumwa, kandi ubu butumwa ni ubutumwa bwiza bw'Imana ikunda abantu bayo, kandi mbuhagurukirijwe mbubwira nti: itorero, umuntu wese wizeye Yesu akamwakira nk'umwami n'umukiza atega amatwi, kuko ushobora kuba ari umuburo wa nyuma Imana itanze kugira ngo abantu bezwe, abantu bakizwe, abantu bave mu byaha. Mbere ya byose nari mvuze ngo amahoro ya Yesu abane namwe mwese abari ku mpera z'isi, ikusi ni kasikasi. Imana ishimwe. Amajyepfo n'amajyaruguru y'isi yose, iburasirazuba n'iburengerazuba bw'isi yose, kubumva ururimi rw'Ikinyarwanda, Imana y'amahoro ibane namwe. Mpagurukanye ubutumwa cyangwa se uyu muburo utangijwe n'indirimbo ya 385 mu ndirimbo zo gushimisha Imana. Imana iragira ngo umenye umurinzi icyaje kuvugana nawe. Twemeranywe turirimbane iki gice cya mbere, ndetse n'icya kabiri, n'icya gatatu, n'icya kane, ubundi ntangire ubutumwa. Imana Gumamo. ishimwe. Amina. Reka mfashe umwana w'Imana twazanye, amfashe kuzamura mu ijwi kugira ngo mbashe kuhashyikira nanjye. Imana ishimwe. Murinzi Wemenyesha igihe iwacu se ni muhero, ati ijoro ryijimye cyane, buracyaha nyuma. Ntukarire, ukomeze, nturorere kwiringira kugeza igihe uzagerayo ku munsi uhoraho. Ntukarire, ukomeze, nturorere kwiringira kugeza igihe uzagerayo ku munsi uhoraho. Murwanyi wecyo mbwira, nawe ansubiza yitonze ati: dore urugamba ruzashira, guma mu ntambara, ntubabare, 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 wikomane, wireke imirimo yawe, tuzabo n'igihembo cyiza utabaruka. Tuzabona, tuzabo n'ibihembo byiza nidutabaruka. Ndacyabaza, ndacyaba z'ibyaremwe byose bisubiza bitya biti: isi yaciza gushira, hazindi horaho umenye ibyo. Umenye. Haleluya! Umenye ibyo bimenyetso, ibyo bimenyetso, ibyo bimenyetso, ibyo bimenyetso, ibyo bimenyetso ubimenye. Kandi ibyaremwe uko bingana byiteze impano. Mana ituganze cyane, Mana ituganze cyane. Kandi ibyaremwe Ibyo bimenyetso, ibyo bimenyetso, torero, ibyo bimenyetso byose. Mana ishimwe, Mana ishimwe. Twishime. Twishime mu mitima yacu, kuko Imuhira iwacu. Ari hafi. Iwacu ni mu ijuru, iwacu ni mu ijuru. Tuzaruhuka. Tuzaruhuka torero nidutabaruka, nidutabaruka. Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe. Twarire. Haleluya. Tuzabana, ibyago bizashiraho, nituza buraya amahoro kwa Yesu mw'ijuru. Ntituzaburayo. Ntituzabura amahoro kwa Yesu mw'ijuru. Oh. Haliwilas henatilalandema siwa pefanikota katika jina la Yesu shatiwinimasila latalasi enimi nawe sale delas bingolasila nemofarga shematilata heziwinga silandrere marigote. Hashimwe Yesu, hashimwe Yesu. Mu ijuru ntituzabura amahoro, mu ijuru ntituzabura ibyishimo, mu ijuru ntituzabura umunezero. Abera, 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 abera ntibazaburayo. Bela belasima na latrenifo, abakijijwe ntibazabura, abihanye ntibazabura. Pelatala weni maisika mandolas. Urakoze Yesu, ntabwo tuzabura amahoro. Torero, ntabwo tuzabura amahoro. Abizera tuzataha, abakijijwe tuzataha. Ubwami bw'Imana buri hafi, ubwami bw'Imana buregereje. Helawe siyandrominika helasitanamurahos. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Haleluya, haleluya. Ntituzaburayo. Ntituzabura amahoro, amahoro kwa Yesu mw'ijuru. Abera tuzataha, tuvuge ngo amen. Amen, amen. Itorero rizataha. Haleluya. Abakijijwe neza, abasenga Data mu kuri no mu mwuka, badapacapaca, badashaka indamu, batironkera iby'isi. Baragana. Alewasema, abo bazataha. Hari pifo ijuru rizajyamo abeshejwe neza, ijuru rizatahamo abihanye ibyaha, ijuru rizatahamo abakiriye Yesu nk'umwana n'umukiza mu bugingo, bakamwizera, bazaritahamo. Heniwitalilas hereblasiya enekota mandiko ya zonema. Imana ishimwe, turi imbere y'Imana kandi dutinze imbere y'Imana. Abera bazataha, abera bazataha, umujyana ataha, itorero ritaha, abakije heripurefu lasima. Umugore wese amenye ko ari itorero, umugore asobanuye itorero henimandikotira. Umugabo wese ahagaze mu cyimbo cy'Imana. Ngaho rero itorero rizataha, uwejejwe neza, uwakowe inkwano yitwa amaraso wazataha, uzi agaciro k'umusaraba wazataha. Imana ishimwe. Abagabo bazataha, abagore bazataha, itorero rizataha, urubyiruko hereburasiya. Ngo n'umwana muto uzi gusenga ntabwo azagira ubwoba, azafashwa no gusenga, kandi muri uko gufashwa azataha. Imana ishimwe. Haleluya. Umurinzi, menyeshwa igihe. Murinzi, menyeshwa igihe. Nebola silagayi helawe dale salema menango sarimango rekota heniwitandoma hediwisi. Amazi si yayandi, amazi si yayandi, torero si yayandi we, amazi si yayandi. Abagabo mubimenye, si yayandi. Ababyeyi mubimenye, si yayandi. Urubyiruko mubimenye, si yayandi. Amazi si yayandi. Heniwila ela zola alangola sema shebari gane hotarima. Gukizwa nabi bitera umwaku, ariko gukizwa neza bihesha ubugingo. Edi Benibo abaririmba bavuga ko bakunda Imana, ariko igihe kirageze ibabwira ngo welcome, welcome y'Imana iraje, kandi welcome y'Imana irahari. Kuvuga ko ukunda Imana yakubwira ati ngwino, ukabihakana ati no no no. Hedibinifo murimbyi yaravuze ngo ningera ku nkombe yarwo ruzi uzame gutinyuka amazi maremare y'urupfu. Aminifo amazi maremare y'urupfu. Nupfa uzajya he? Nupfa delasi uzajya he? Ko wakoze ibyo abantu bazi ariko iby'Imana izi irakubaza ngo nupfa uzajya he? Yego, Imana icyambere, Imana yarantumye ati ni mwezwe, kandi buri wese ku ruhande rwe akureho icyatuma abura ubugingo umunsi mubi wageze. Lebone balela sewa. Uwiteka ati dore Imana iraje, Imana iraje, Imana iraje, Imana iraje. Mwihane muve mu byaha, Imana iraje. Uwo ni Uwiteka uvuganye n'umuntu wese uri mu itorero akaba yarakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza, ndetse n'undi wese witegura kumwakira. Mwihane kuko Imana ishe. Uwiteka arabwira itorero, umuntu wese, uku kwezi kwa kane n'ukwezi kwa gatanu musenge, kandi dore umwijima urakubye. Mwihane, mwihane, dore Abamedi baturutse kure, kandi ni mwezwe, kandi ni mwihane, niko Uwiteka avuze. La belansema reboda lelasema igodi ni ukwezwa, kandi uko kwezwa buri wese ni yezwe, kandi ni yezwe, kandi ni yezwe, buri wese ni yezwe. Umusinzi, umusambanyi, yewe kuvuga ko ukunda Imana ukayihakanisha ururimi, ntabwo isoko iterabinifo, ntabwo itiyo rishobora kurekura amazi meza n'amabi icyarimwe, ntabwo bishoboka. Imana itugirire neza kandi twiteho, ituzenguruke. Imana ishimwe, haleluya, haleluya, Imana ishimwe. Muririmbyi wa 375 ngo habaye umunsi w'ishimwe mu ijuru. Iki ni igihe umugeni atashye, ntabwo iri shimwe ryaba mu ijuru gutyo gusa. Ngo habaye umunsi w'ishimwe mu ijuru, Yesu yitangwa ngo agere mu isi, aza kubyagwa n'umwari utunganye wera uturana n'ababi, natwe ababi. Imana yemera guturana nawe uri mubi, ariko iravuze ngo ni wezwe, niko Imana ivuze. Gatanu, Imana iravugana n'umuntu wese wumva uru rurimi ndi kuvugamo ngo ni yezwe. Uri Tanzania ni yezwe, uri mu gihugu cy'Ubujumbura yezwe, uri mu Buganda ni yezwe, Mozambique, Zambia, Zimbabwe, Malawi, Werefora Siyadra, uri Canada, Amerika n'Uburayi, Imana iravuze ngo ni mwezwe. Haleluya. Hani milasi ibongasema shetame fola enema, amazi si yayandi. Ego ni bili wirigando henemandi stika. Muririmbyi aravuga ngo tugiye iwacu mu ijuru. Ni mwezwe, ni mwezwe, abantu baratashye bajye mu ijuru, kuko imiruho ni myinshi kandi imibabaro ni myinshi, kandi Imana Data na Yesu n'Umwuka Wera dutubana inaha. Yesu yadusigiye hari burefu, ari gutunganya umugeni. Ni mwezwe rero, dore Imana irashyitse ikenyeye kandi yiteye, kandi ntawe kuyisubiza inyuma. Dore ije ari umuriro. Torero, Imana iraje, ije ari umuriro. Hanyuma iyo umuriro uje ubasha gutwika, iyo umuriro uje ubasha no gukura umuntu aho yari ari habi ukamugira mwiza, ukamutunganya. Ubundi umuriro ujya utunganya umuntu akabamo umuntu muzima kandi umuntu ushyitse. Yesu aravuze ngo dore umwijima urakubye kandi niwe mucyo, muhunga umwijima w'Imana. Yemwe. Nimuhunge umwijima w'Imana, niko Yesu avuze. Nimuhunge umwijima w'Imana, niko Yesu avuze. Dore Imana ije gukora icyo yagambiriye gukora. Torero, ni mu defara sirigere ngo kandi umurongo wa 30. Reka dusome mu izina rya Yesu. Amen. Matayo 13, umurongo wa 30. Umurongo waho wa 30. Mureke bikurane byombi. Genda gake. Ngo mureke bikurane ngo byombi. Bigeze igihe cyo gusarurwa. Bigeze igihe cyo gusarurwa. Mu isarura nzabwira abasaruzi nti. Mu isarura Imana igiye kubwira abasaruzi nti. Mubanze muteranye urukungu. Mubanze muteranye urukungu. Mu ruhambire. Mu ruhambire. Imitwaro rutwikwe. Mu ruhambire imitwaro rutwikwe. Maze amasaka. Maze amasaka. Muyahunike. Muyahunike. Mu kigega cyanjye. Mu kigega cyanjye ndi Uwiteka. Aravuze ngo urukungu mu ruhambire, maze amasaka yo nibirangira ahunikwe mu kigega cy'iki cy'Imana. Mu yandi magambo, Imana yiyegereje abantu bose bayikoreye neza, abantu bose bayivuze nabi, abantu bose babeshyeye Imana, bahambiranijwe nk'uko urukungu baruhambiranije, nikivuze. Hanyuma amasaka yashyize mu gituza cyayo. Imana itugirire neza. Amen. Imana irabamenyesha ko ubwami ari bubiri, ubwami bwo mu isi n'ubwami bwo mu ijuru. Hari abari bize no kubwira abantu ubwami bwo mu isi no kubasobanurira neza uburyo ki umuntu ashobora kuba ari mu isi akesikoroka. Hari abari bize, hari abari bize no kubwira abantu ubwami bwo mu isi, uburyo umuntu ashobora kuba mu isi akesikoroka, agakira, akagwiza byose, itunga akarigira. Hari n'abari bize babwira abantu ubwami bw'ijuru ko ari bwo bukwiye gushakwa, ibindi ari iby'inyongera. Imana rero ivuze iki? Iravuze ngo umuntu wese uri muri bize ari kubwira abantu ubwami bw'ijuru ko ari bwo bukwiye gushakwa, uwo muntu Imana ije kumugororera, kandi uwo muntu Imana imutinzeho cyane. Hanyuma Imana ije kureba abantu bari gukorera mu bwami bw'isi, bari bize no kubwira abantu ko bakwesikoroka bakabaho. Abo nabo Imana ije kubareba neza, kandi abo ngabo umujinya w'Imana ni mwinshi, umujinya w'Imana ni mwinshi. Niyo mpamvu Uwiteka yavuze ngo ni mwezwe kandi ni mwihane kandi ni mwiboneze. Uri bize mu biki? Niko Imana ikubaza. Uri bize mu biki? Yesu yarababwiye ati hahirwa uw'ibyanjye bitazagusha. None abantu benshi iby'ubwami bw'Imana birabagushije kubera ababibyi babi bakabiba imbuto z'urukungu nkana. Bwami bw'Imana, Mana yarambwiye ngo mbabwire ngo iki ni atansiyo. Ubwami bw'Imana, ubwami bw'Imana bwabihiye abantu kubera ababibyi babi babibye urukungu nkana. Abo ngabo Imana irababwira ngo ni mwezwe, kuko aya mahirwe ni aya nyuma yo kubabwira ngo ni mwezwe. Dore iby'Imana yahinduye rero, yambwiye kubabwira. Imana yabereye abantu uko bayifashe. Abantu babeshye Imana barangije barayigomera, kandi barakomeza barasenga. Bayibera babi kandi barakomeza barasenga, baranabwiriza, bararirimba. Barabeshya, barayibeshyera, kandi barakomeza bigisha inyigisho z'agakiza n'ubwami, bariba, barakomeza barigisha. Imana rero ivuze ngo, iravuze ngo mbabereye uko mwabishatse. Abantu bararogana mu nsengero, barakomeza barigisha. Bamwe bajya gucishiriza abandi, barakomeza barigisha. Abandi bacirira imbaraga z'umwijima, bazikoresha ibitangaza. Imana irakomeza irareba, irangije iricecekera. Dore icyo Imana yahinduyemo rero dosiye, dore dosiye Imana yahinduyemo kandi yanahinduyemo kandi ikomeje guhindura. Imana yambwiye ngo iki? Imana yahinduye dosiye kubera umuntu wese uko ayizera, uko ayibeshye. Ntabwo Imana ikiri kuza ibwira umuntu ngo mu rusengero ngo wowe uri kumbeshya, ngo ize uri ku gatuti, ize uri guhanura, ngo ubundi ngo ivuge ngo wowe uri kumbeshya. Oya, oya, oya! Kubera abahanuzi, Satani yarabanje irabacecekesha kugira batazavuga ibiri kubera iki mu nsengero biteye isoni n'agahinda. Niyo mpamvu Imana ivuganye n'itorero ngo nimwezwe, kuko igihe cyo kwezwa ngiki kirasohoye. None Imana nayo yahinduye dosiye. Umuntu azajya ayibeshya ari umuririmbyi, narangiza imuta amazi yatwaye inda, ari gukuramo inda, bimuviremo kanseri, ajya mu bitaro, itorero ryose rimenye icyo uwo muntu yazize. Imana idufashe. Imana idufashe. Umuntu azajya yibeshya ari umupasiteri, arimo arabeshya akorana n'izindi mbaraga. Imana izajya imutamaza umunsi umwe, imukoze isoni, imuhururize itangazamakuru ryose, bajye bamushinza ibimenyetso byose imaze kubigwiza. Imana itugirire neza cyane. Imana yavuze ngo rero aho kugira ngo uzashinzwe ibimenyetso bigwiriye, ni wezwe. Umuntu azajya yibeshya, imubeshe umugisha, imubwira ko imutabaye imbere y'abantu, ko ikinguye amarembo ye, imubwire ko ibyo yasengeraga byose ibisubije. Nirangiza ihamagara abantu, imukoze isoni imbere yabo, kubera bijyana bisa n'ibihwanye n'ibyo yayikoreye imbere yayo. Zaburi ya 50 ngo ibyo urabikora nkakwihorera, ukagira ngo mpwanye nawe, nzabishyira imbere. Imana ije kubera cyangwa se ibereye abantu uko bayifata. Umuntu uyizera by'ukuri ije kumubera iyo kwizerwa. Umuntu uyikorera by'ukuri ije gusohoza ibyo yavuganye nawe. Uyitegereje agahagarara bugufi bwayo, aba ahantu agahagarara bugufi bwayo, ahantu bakominikana, bagahana amakuru, izamuhera amakuru ku gihe kandi ntizamubeshya. Imana ishimwe. Amen. Kandi isubiremo, iravuze ngo uyitegereje agahagarara bugufi bwayo, ahantu bagirana communication nijoro, bagahana amakuru, izajya imuhera amakuru ku gihe, ntizamubeshya. Ngo ariko umuntu wese uzi ko ari gukora abeshya, akavuga ayibeshyera, yarangiza akambara umwambaro wanditseho ko akunda Imana, ariko umutima we nta n'iyirimo, nawe izaza imbere y'abantu imubwire ko imukunda, ariko mu bikorwa mu gikari azasabiriza, ntawe uzamutabara, azabaho mu kurira. Azabeshya Imana ko ayikunda, nayo ishyire mu bikorwa ibimukoza isoni imbere y'abantu, bigaragaza ko nta Mana iri mu buzima bwe. Imana idutabara. Dore isi iraza kuducira urubanza ko mutabwije abantu b'Imana ukuri. Umuntu naba ari umurozi yirirwa abeshya mu nzu y'Imana, ese Imana izamuha umugisha? Umuntu naba ari umusambanyi yirirwa abeshya mu nzu y'Imana, Imana izamuha umugisha? Umuntu ni umusinzi kandi ni umudiyakoni mu rusengero, kandi ni umubwirizabutumwa, kandi ategereje ngo Imana yavuganye nawe. Umuntu ni umunyamagambo, abeshyera abandi. Ni ukwirirwa asenya ingo z'abantu, ngo kandi abitse ibitabo by'amasezerano. Nta masezerano Imana yasize muri ibyo bitabo, ntayahari. Imana ije gusohoza bene ibyo. Rero umujinya w'Imana uje muri abo bantu, kandi ibihembo bikwiranye n'ibyo bakora igiye kubivana mu tubati ibishyira imbere, isi imenye abantu abo ari bo. Imana ije gutamaza abantu no kubakoza isoni, niko yavuze, kandi ije no kubahisha abantu babaye inkoramutima zayo, bakayinambaho, bakayibera inshuti nyashuti. Imana itugirire neza. Imana ije kubahisha, Imana ije kubahisha abantu babaye inkoramutima zayo, bakayinambaho, bakayibera inshuti nyashuti. Imana ishimwe. Amen. Ngubwo butumwa Imana yampaye kubabwira, torero ry'Imana, bene data, nshuti z'umusaraba. Mbabwire ngo iyakaremye n'iyikamena, ariko ubwo ariyo yihagurukiye, si amagambo, si amagambo. Buri wese yimenye mu ruhande rwe, buri wese mu itorero aba uwejejwe. Umuririmbyi mu itorero nashaka aba uwejejwe. Wararirimbaga urangije ubivamo, kandi uririmbana ibizira. Wezwe, igihe ni iki. Mwiboneze, igihe ni iki. Ubwami bw'Imana buraje, kandi mwabeshya ubwami, mwabeshya ubwami, mwibeshya mwebwe. Ubwami bwo ntibuhinduka, intebe yabwo ntuhinduka, si iy'abantu. Ahubwo ubwami bwo buje kureba mu itorero ikibazo cyose cyose mwandikiye Imana uko kimeze, ije kugisuzumisha ubundi bwami. Imana iraje, Yesu araje, marayika araje, ba Mikayeli baraje, ba Daniyeli bose bose bazumva aya makuru, bamenye ko Imana yaje mu isi ikavugana n'abantu bayo ururimi bumva. Umuntu wese wuzuye Umwuka Wera ni Yesu. Umuntu wese wigeze kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza n'uwiteguye kumwakira ni Yesu. Mission ni ukwezwa, ntabwo ari ugushaka ibiryo, ntabwo ari ukujya gucuruza ngo uzane menshi. Imana yavuze ngo uhere mu nzira wezwa, urinde ugera aho utaha uryama wezwa, kuko Imana ije kandi ikenyeye. Imana ibaha umugisha. Hahirwa uwumva aya magambo akayakomeza, agahindurwa nayo. Uwo nguwo ntabwo azamaramara. Imana ishimwe. Nimero yawe ya telefone mbere y'uko usenga. Ni Mama Evangeliste Mukaribiya kuri Ntuma Ministry. Nimero yanjye ya WhatsApp ni 0787794549. Ni mwezwe. Karibu n'isengesho. Data wa twese, Mana ishobora byose, duhamagaye ubwami bw'Imana bweza abantu, ubwami bw'Imana busuka ijambo ryeza abantu, kuko waravuze ngo nkunda abankunda, kandi abanshakana umwete bazambona. Uduhe kwezwa, twongere twezwe, itorero twezwe, umuntu wese yezwe mu rwe ruhande, abarwayi bezwe, abari mu bitaro bezwe mu izina rya Yesu, abari mu nzira, ababyuka, bicaye, abagenda, abahagaze, n'abavuga ubutumwa, abari mu biti, abamanura avoka, abamanura, abaca igitoki, abateka ibiryo, ni bezwe, kuko ushaka ko twezwa. Urakoze Mwami, urakaramugize neza ko isi yose ibashije kwezwa, none n'iteka ryose. Amin, amin. Hezagirwa, arahezagiwe.